Ibiganiro nyunguranabitekerezo ku miterere y'ibyaha byambukiranya imipaka byari byateguwe n'inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena hari mu ntangiriro z'icyumweru gishize. Ingingo irebana n'icyakorerwa umunyabyaha mu gihe hari cyangwa yarangije igihano n'imwe mu zatwaye umwanya utari muto. Bavugaga victims bicuruzwa ry'abantu, uzasanga hari igihe biheba bakajya nabo mu biyobyabwenge. Uwo nguwo kumuhana wamuhana bakanywa ibiyobyabwenge, kumuhana ari victim n'icyabimuteye nacyo ari gikomeye. Ikiza nk'uwo nguwo hari uburyo wamuhuza n'abashinzwe kumusana, aba psikologa, ahubwo tugashaka uburyo bakoreshwa kugira ngo n'uwahuye n'ingorane tumugarure mu buzima. Aha umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera Bwana Uwizeyimana Evode we yibazaga niba mu rwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa hari imishami ryihariye rishinzwe kugorora koko. Ryaba ridahari akagaragaza impungenge z'uko ufunzwe kubera icyaha kimwe ashobora gufungurwa n'ubundi ari umunyabyaha mu bundi buryo. Sinzi niba muri correction niba dufite nka unity cyangwa dufite director wa correction, kuko hari ikibazo cy'uko umuntu ashobora no kujya muri gereza afite akaboro k'urumogi, noneho akazasohoka ari umuteroriste, noneho umuntu akajya muri prison akigiramo ibyaha bikomeye kuruta icyamujyanyemo. Ibi nabyo ni ibintu dukwiye kuba tureba, tukareba niba dukwiye kugira icyo dukora, tukareba koko niba muri ka kazi ka Fande Rwigamba twamufasha kugira ngo habe hakorwa correction. Aha no Minisitiri muri Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Madamu Nyirasafari Esperance yahereye asaba ko uburyo bwo kwigisha bagaragayeho ibyaha baba bari mu bihano cyangwa barabisoje bwashyirwamo imbaraga. Hari uburyo tugomba kubagarura rwose mu buzima, kandi bijya bishoboka n'uwaginyoye ibiyobyabwenge akaba rehabilitated akongera agakora. Icyo nacyo cya rehabilitation tukwiriye kukibandaho. Kwigisha mu buryo bwihariye abagaragayeho ibyaha bisa n'ibisanzwe bikorwa, ariko byibanda ku rubyiruko ahanini rwagaragayeho gukoresha ibiyobyabwenge cyane ariko abana bakiri bato.